twongeye turatomboye bana b'Imana kuba duhamagana nyagasana ngaha kugira ngo tugire neza ku mbuhuze ku izina ry'Imana Data n'Umwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana iradukunda. Ije kudukeza kuri uyu wa kane w'icyumweru cya 23 mu byumweru bisanzwe, tariki 12/2024. Ngaha amasomo ajya gutwegereza Imana. Isomo rya Bibiliya ya mbere kwa Mutagatifu yandikiye Abanyakorinto, umutwa wa 8, umurongo wa mbere kugeza ku wa 7, uwa 10 n'uwa 10 kugeza ku wa 13. Bavandimwe, ku byerekeye inyama zatuye ibigirwamana, ni koko twese tubifitemo ubujijuke nk'uko mubivuga. Nyamara ubumenyi butera kwirata, naho urukundo rukajijura. Niba hari uwibwira ko hari icyazi, narageza aho kumenya uko bikwiye. Ariko niba hari ukunda Imana, uwo nguwo azwi n'Imana. None se byaba byemewe kurya inyama zatuye ibigirwamana? None se byaba byemewe kurya inyama zatuye ibigirwamana? Tuzi ko nta kigirwamana kibaho ku isi, kandi ko nta yindi Mana iriho usibye Imana imwe rukumbi. Koko nubwo hariho ibyitwa Imana byinshi mu ijuru no ku isi, koko kandi ibigirwamana n'ibikomerezwa ntibibarika. Kuri twabaho Imana imwe, iyo mubyeyi byose biturukaho, ari nayo tugana. Hakabaho na Nyagasani umwe, Yesu Kristo, ari we ubeshaho byose, natwe tukabeshwaho na we. Ariko bose siko babifitemo ubujijuke. Hariho bamwe bakiva mu bigirwamana, maze baba bari inyama zabituwe, umutimanama wabo udakomeye ukabemeza ko bahumanye. Koko se umunyantege nke aramutse akubonye urira mu ngoro y'ibigirwamana, kandi witwa ko ujijutse, ntiyaboneraho akarya izo nyama zatuye ibigirwamana, kandi umutima utabimwemerera. Bityo rero ubujijuke bwawe buzabugushije umunyantege nke, kandi ari umuvandimwe Kristo yapfiriye. Muri uko gucumura abavandimwe banyu mubakomeretsa ku mutima usanzwe udakomeye, ubwo ni Kristo mumucumuriye. Kubera iyo mpamvu, n'ibyo kurya bigusha umuvandimwe wanjye, nzazinukwa inyama burundu aho kugusha umuvandimwe wanjye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 139. Nyagasani, nyobora inzira wigishije kuva kera. Uhoraho, undeba mu ntebe z'umutima ukamenya wese. Iyo nicaye niyo mpagaze, byose ububizi. Imigambi yanjye uyimenya mbere y'igihe. Mu migenzereze yanjye yose nta na kimwe kigusoba. Ni wowe waremye ingingo zanjye, umbumbabumbira mu nda ya mama. Ndagushimira ko wandemye ku buryo buhimbye, ibikorwa byawe biratangaje. Mana yanjye, ngenzura ugeze mu ntebe z'umutima wanjye. Nsuzuma maze umenye ibyo mpirimbanira, urebe niba ntari mu nzira mbi, maze ungarure mu nzira wigishije kuva kera. Nyagasani, nyobora inzira wigishije kuva kera. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu ivashi ntagatifu uko yanditswe na Luka, umutwa wa 6 umurongo wa 27 kugeza ku 38. Muri icyo gihe Yezu abwira rubanda ati, mwebwe munyumva, reka mbabwire, nimujye mukunda abanzi banyu, mugirire neza ababanga, mwifurize neza ababavuma, musabire ababeshyera. Nihagira ugukubita ku itama, mutege n'irindi. Nihagira ukwambura igishura cyawe, ntumwime n'ikanzu yawe. Ugusabye wese ujye umuha, n'ukwambuye icyawe ntukakimwake. Kandi uko mushaka ko abandi babagirira, aba ariko namwe mubagirira. Namwe ikundi abakunda gusa, mwabishimirwa mute ko n'abanyabyaha bakunda ababakunda? Bisubiye kandi, niba mugirira neza ababagirira neza namwe, mwabishimirwa mute ko n'abanyabyaha babigenza batyo? Kandi nimuguriza gusa aho mwizeye ko bazabishyura, mwabishimirwa mute? Abanyabyaha bo ntibaguriza abandi banyabyaha bizeye ko nabo bazabagenzeza batyo? Ahubwo nimujye mukunda abanzi banyu, mugire neza kandi mutange inguzanyo mutizeye inyiturano. Ubwo rero ingorano yanyu izaba nyinshi, kandi muzaba mubaye abana ba nyirijuru, kuko agira neza indashima n'abagira nabi. Nimuba abanyampuhwe nk'uko So ari umunyampuhwe. Nimugashinja abandi, namwe mutazashinjwa. Nimugacira abandi urubanza, namwe mutazarucirwa. Nimubabarirane, nimubabarira abandi, namwe muzababarirwe. Mujye mutanga,
namwe muzahabwa ikibo gishimishije, gitsindagiye, gicugushije, gisheshekaje, nicyo bazahuzuriza, kuko igipimisho mugeresha ari cyo muzasubizwamo. Iyo ivanjiri ntagatifu, kuko igipimo mugeresha ari cyo muzasubirizwamo. Bayoboke b'Imana, nimugire amahoro. Amasomo kizimu cyacu duteguriye ajye kudufasha kuzirikana ku gipimo. Igipimo cy'urukundo, igipimo ugeresha, ujya wibuka ko nawe bazakikugereramo igihe nikigera. Na niyo mpamvu tuza kuva ahangaha wowe nanjye dufite intego yo gukora neza igihe cyose, kubanira neza abantu bose, bityo ukagenda neza igihe cyose. Amasomo uno munsi afite umwihariko, ukunda abanzi bacu. Nawe wongere urebe mu buzima tubamo, umuntu akubwiye ngo genda ukunda umwanzi wawe, akongera ati nk'uko wikunda wamugenzereza ute umwanzi wawe. Igipimo cy'urukundo kiraza kutuganisha ku rukundo rw'abanzi, amour des ennemis, gukunda umwanzi. Mu kilatini niho kenshi bakunze gutandukanya amagambo abiri, harimo ijambo hostis bikavuga ngo ni nka shitani n'umwanzi ruharwa wa wundi mutana abana, naho irindi jambo bita enemicus bivuga ngo n'umwanzi ariko ari ku rwego rw'abantu bafite utuntu bapfa duke duke bitari ku rwego rwo hejuru ariko bashobora kubana, ngo kuko natwe abantu duteye. Ese mugenzi wawe wamushyizeho kashe ya hostis, umuntu mudashobora kuzabana mu buzima bwawe, cyangwa wenda kubera agakosa yagukoreye wamushyize mu rwego rw'abanzi, ariko nanone uvuga uti ko biri kose ntazi bana zidakomanya amahembe. Ubundi ngo haba itegeko ry'ishyamba, mubyeyi ngiye kuri kwibutsa urebe niba ritari buhawe. Itegeko ry'ishyamba ryitwa indyankurye, inyamaswa nini ikarya intoya, uko igenda kuba nini nayo ikarya indi ntoya, kuzageza igihe igikuru gitunzwe n'igito. Ngiye ndyankurye, murye nanjye nkurye. Rero ikikubwira inyamaswa nuko nyine nta bwenge ziba zifite. Kurumbana ni ibisanzwe ku nyamaswa, kubana nyine nanjye kuvuga nka hostis umwanzi wa wundi nyine umurya nawe agakurya kuryana, umva ibyo n'iby'inyamaswa nyine murabyumva namwe. Ariko abantu bo kubera ko bafite ubwenge n'umutima bagombye nyine kubana nka za zindi zibana zitabura gukomanya amahembe. Ushobora guhemukira mugenzi wanjye ariko tukongera tukiyunga. Icyo rero nicyo nyagasani yongera kutwibutsa ko twebwe tutari inyamaswa ahubwo turi abantu. Igipimo cy'urukundo ni ukongera kwibutsa ko ntari inyamaswa ahubwo ndi umuntu, wandi ugomba kubanira mugenzi we. Mugenzi wanjye si hostis ahubwo ni umuvandimwe tugomba kubana kugira ngo mugire neza, tube magirirane, twunganirane. Umuvandimwe ni ukubana. Mubyeyi wumvise itandukanye izo nyamaswa ndetse n'umuntu. Inyamaswa ziraryana, abantu barasabana bagasangira. Isomo rya mbere riraza ritwibutsa ibigusha, ibigirwamana bya bindi koko za ngero mbi dushobora gutanga muri bagenzi bacu tukaba turabagushije, bigatuma bamwe bahabwa akato abandi bakajya kureya Imana. Inyama zatuwe ibigirwamana, gutura mu nzu y'ibigirwamana, ibyo byose baratwibutsa ko biterwa ngo utajijuka. Wa muntu nyine ufite ubwenge hari ibyo atakora. Iyo ubuze ubwenge ushobora gusangira n'inyamaswa, navugaga kurumana kuryana, ushobora kurya ibidakwiye, navugaga kwandavura, ibyo bigirwamana, ibyo byose bikaza kurangira ugutangero mbi, kuba kuri inyuma ukaba gikuru kibi. Iri somo Paulo atugira inama rirasoza neza. Niba ubonye ikintu gishobora kugusha mugenzi wawe, ikiruta nuko waba ukihoreye ukigomwa aho kujya ngo ugushe mugenzi wawe. Ngo kubera iyo mpamvu yo kugushwa ndetse no kurangamira Imana imwe, aho kugira ngo kubera iyo mpamvu n'ibyo kurya bigusha umuvandimwe wanjye, nzazina ukunyama burundu aho kugusha umuvandimwe wanjye. Amen, amen, amen. Yamvuga igira iti il vaut mieux subir l'injustice qu'elle a fait. Ni ngombwa kwemera kubabara aho kugira ngo ubaze mugenzi wawe. Wabyemera? Niba ikintu gituma mugenzi wawe atishima, atagira ubuzima bwiza, icyo kintu wakigomwa bigakunda. Inyama zerekeza ku bintu byose bidushimisha, dushobora kwigomwa byabaye ngombwa kugira ngo abandi bishime bamererwe neza. Niko mugabo mugore wari wagera mu rugo ukigomwa ikintu kijya gishimuta umugabo cyangwa umugore wawe kugira ngo
ushire we ashishe aho wahagera aho ujye uhagera icyatuma mugenzi wanjye yishima aho wakigeraho ukakibona ukagikora ariko ntabwo ari ukwishimisha ntabwo ari ukwishimisha ahubwo ni ukwishima ibyishimo by'imbere kura n'imana wagusaba umusada wawe utanga umusanzu wawe kugira ngo mugenzi wa mubana yishime n'uwuhe igipimo cy'urukundo ngiyi rero n'inzira iki gipimo ndetse n'inzira n'umurimbyi wa zaburi aradusaba kugira ngo twerekeze inzira nyagasani maze twumve icyo nyagasani atubwira tugikurikize nyagasani nyobora inzira wigishije kuva kera amen ngiki gipimo cy'urukundo ntabwo ari ukurebera ku bantu ahubwo ni ukurebera ku mana kuko urukundo rw'abantu ruracagase nanjye kuvuga ni ingere barupima nko ku irati bashobora gukoresha irati bapima naho urukundo rw'imana ni igisagirane impuhwe zirenze imipaka muri abanyamuhwe so mu ijoro umunyampuhwe ngiki gipimo tugomba kureberaho buri gihe igipimo cy'imana cy'urukundo naho ngewe nindebera ku bantu nzabona mugenzi wanjye nsitayeho nzabona mugenzi wanjye nyimye icyo nanjye kumusaba mpite muzinukwa ugabaye umwanzi wanjye ubundi bikarangira ndi kumucira ishyanga ndi kumukubita ndi kumurya ndi kumurwanya bikaza kurangira naramuhinduye hostis umwanzi kibamba kandi ari wa muntu w'umunyamafuti w'umunyamakosa w'umunyabyaha tugomba kubana ese wagize ngo twese ntituri abanyabyaha nta niyo mpamvu turabana tutibagije ko umwe afite amafuti umwe ari umunyamakosa n'undi ufite ingeso mbi ariko ufite n'imico myiza ku rundi ruhande nguwo umubano nta kwibagirwa ko tutari ibivejuru tutari n'abamarayika ahubwo ko turi abantu b'abantu bacumura ariko nanone bicuza ikibi bakoze maze bakarangamira Imana igipimo cy'urukundo nakoze nabi ariko reka ndeke ubugome bwanjye n'ibyanjye maze mbanire abandi neza iri somo ry'ivanjiri naryo rirangira batubwira ikiba gishimishije gicugushije gisheshakaje icyo wagerejeje upimira aba nawe nicyo bazakugereramo yamvuga kinyarwanda ryo ritake bukajya umugarura ese ngewe igipimo nteramo abandi nanjye barumutse bakinsubirijemo byashimisha cyangwa byagushimuta nguko akenshi twagiye turema abanzi mu mitima yacu mu ngo zacu nyamara ukibayirwa ko wasanga ari wowe mwanzi abandi babahinduye umuriro undi niwe muriro undi niwe nta kigenda genda umuntu mwiza nuko akaza kugenda witaka anakuri gutuka abandi mubyeyi icyo kibura cy'ucyumva igipimo cy'urukundo kurebera ku rukundo rw'imana mugenzi waraguhemukira agakubabaza akagukorera amafuti yose ashoboka imana ntabwo dutajya guhita ducaho akarongo no gushyira mu gatebo muri karaseri ahubwo kurebera ku mana za mbabazi zirebera ku mana naho ubundi ndakubwiza ukuri nurebera ku bantu ntabwo uzigera ubabarira kuko abantu imbabazi zabo ni za nyiroreshwa nirinze kuvuga z'uburyarya kuryamba ku maso buri gihe ni ukurebera hehe ku mana kuko umuhanga wese arebera ku munyabwenge nta muhanga urebera ku muswa umuhanga nyakuri ni Imana ni Yesu Kristo igipimo cy'urukundo ni Yesu Kristo ugomba kureberaho ngo umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika ngo abagabo babiri ngo barakundanaga ngo yari Yohani ndetse na Petero bakundana bagendana basabana basangira nuko igihe kimwe kiza kugera nyayo ni byuko nyine kiri batarara bushyitsi kandi ngo aho umutindi yanditse ntiriva kandi ngo iminsi y'igisambira baze igihe kiza kugera John na Petero bapfa amasambu imirima umwe arengera undi ubwo bahita bahindura dosiye urwango ruhita rwiba hagati yabo ntibongera kuvugana uko bahuraga basangira ntibongera gusangira uko bahuraga mu kiliziya bajya gusenga bafata umugambi ko nta n'uzongera guhura n'undi mu kiliziya ntibongera kujya gusengana ngo birumvikana ko no gusenga bitari byishobotse umwe yasengeraga iwe ntibongera guhura mu kiliziya ngo bajye gusenga bapfa iki bapfa amasambu kurengera umwe yarengereye undi yarenganyije undi nuko bigereye urwango rurakomeza batangira bahimana umwe agahima mugenzi undi agahima mugenzi we ibikorwa by'ubugome n'ububisha buri wese agakorera mugenzi we ibikorwa by'ububisha ubugome aho umwe yanditse undi akanura n'ibindi bikorwa byose byo guhimana agahimano kubera gupfa amasambu gupfa imirima ati yarandengereye nuko John na Yohani bwa bushuti bwabo ntibongera gucana uwaka aho umwe aciye undi ubanza wahacisha nyine umuriro nuko rero igihe kimwe kiza kugera umwana wo kwa Yohani arangije amashuri ya kaminuza ngo aza kubona akazi gashyushye akazi gakomeye cyane
ko kujya gukora mu ruganda kuba chef uruganda ubundi bakajyazajya bamuhemba amadorari 5,000 ku kwezi dore ko abari bari mu bukene ibibazo inzara n'ibindi byinshi cyane nuko rero ageze ahantu yarajya gusaba akazi baramubwira bati hari undi muntu ukomeye cyane umuyobozi w'inganda ugomba gusinya ufite kashe niwe uguterera kashe ubundi ugahita uzo gatangira imirimo nuko umuhungu wa Yohana arishima ati rwose akazi ndagatomboye asabye rendezvous aho ndugomba kuzamusinyira ufite kashe bagiye guhura kugira ngo umuterereho kashe asanga ari umuhungu wa Petero ufite ya kashe nuko wa muhungu wa John akubitwa n'inkuba azi ukuntu ajye gusinyisha ku mwanzi ukuntu umwanzi ari ugiye kumusinyira dosiye ahita yirukaga iwabo ajye kubabaza ibyo ari byo abikoje nyina ati uziko ari umuhungu wa Petero ugiye kunderaho kashe kugira ngo mbone akazi nuko umugore we Yohana ati aho kugira ngo gusinyire aho kugira ngo tujye gupfukama imbere ye ngo dusinyire ako kazi wakihorera tukakareka tugapfana ubukene aho kugira ngo ujye gupfukama upfukamira bari abanzi bari abagome nuko Yohana ati naho se ubukene dufite biraza kugenda bite bakomeza babazanya babazanya umugore n'umugabo bari kujya impaka ndetse n'umuhungu wabo yewe na nubu impaka ntizirarangira bari kwibaza niba bajya gupfukamira umuhungu wa Petero umwanzi kugira ngo baterere kashe ubundi babone akazi babeho neza cyangwa niba bazapfana ubukene aho kugira ngo birushya pfukamira umwanzi na nubu baracyari mu mpaka z'urudaca ukomeze wibaza ahantu zizarangirira bayoboke b'Imana Yesu Kristo akuzwe nguko duhura n'ibigerezo bya buri munsi umubano w'abantu igipimo cy'urukundo ukunda umwanzi wawe njye gusoreza ku bintu bine biza kugufasha kureba abanzi ufite ndetse n'uburyo ushyira mu bikorwa ivanjiri ya Yesu gukunda umwanzi wawe igipimo cy'urukundo igipimo cya mbere cy'urukundo nuko burya abantu tujya dupfa ibintu dupfana uziko dupfa amasambu tugapfa ibibanza tugapfa imirima tukaza kwibageza ko turi mu icumbi aha turi ni mu icumbi turapfa ubusa abana b'Imana dupfana ko twese turi abagenzi ariko gasanga aricyo turi gupfa ibintu tukibageza ubuntu bw'Imana gupfa amasambu gupfa ibintu gupfa amafaranga kandi ibi byose ari ukugira ngo bizadutambutse biduherekeze ku rugendo kuki dupfa icyo dupfana igipimo cya kabiri cy'urukundo niko uwakubwira ko inzira ijya mu ijuru ari inyura ku muturanyi wawe nirinze kuvuga wa mwanzi wawe wazongera guhanyura niko mukazana we wakubwira ko inzira ijya mu ijuru kunyura kwa nyoko bukwe wayinyura niko mabukwe we wakubwira ko inzira ijya mu ijuru nyura kwa mukazana wawe wakongera ukayinyuramo birumvikana biraterwa nuko mubanye niba waramuhinduye hostis umugome umwanzi runuka birumvikana ijuru zahita uribura ako kanya inzira ijya mu ijuru n'ibinyura ku mwanzi wawe wa wundi wise umwanzi wawe aho uzabona ijuru niba kugira ngo ubone akazi bizanyura kuri wa mwanzi wawe wita umwanzi wawe akaba ari guterera kashe aho uzajya gusaba imbabazi uzapfukama wakire ya kashe ubundi aguhesha akazi niba kugira ngo urye ari umwanzi wawe uwita umwanzi wawe uzabigeramo uruhare aho nganza ni neza kwica inzira ijya mu ijuru inzira ijya mu ijuru igipimo cy'urukundo nuko menya inzira ijya mu ijuru inyura ku irembo ry'umuvandimwe wawe inyura ku irembo rya mabukwe inyura ku irembo rya mukazana wawe inyura ku irembo ryo wita umwanzi wawe iyo nzira urakomeza uyinyuremo cyangwa ujye gupfana ubukene wigire mu muriro w'iteka kandi byaba hari abantu barakariye abandi hari abantu babikiye abantu umujinya ubugome inzangano n'ibindi byinshi cyane ujye wibuka uburenganzira bwanjye burangira aho kwa mugenzi wanjye butangirira igipimo cya gatatu cy'urukundo no kugerageza gukura uruhare rubi rwanjye mu mubano mubi twaba dufitanye n'abandi ushobora kubanye n'umugabo wawe nabi cyangwa n'umugore wawe nabi hari imvugo igira iti ababura nari babiri umwe abahigiza nkana hari igihe njye navuga ni njye mwiza ni njye mwiza rwose ni njye mwere ariko ukaza kwibagirwa ko hari uruhare rwawe nawe ugomba gukuramo rubi kugira ngo umubano ugende neza kwigomwa kugira ngo ndamererwe neza kutihagararaho kugira ngo undi nawe yishime amererwe neza hari ikintu ushobora kwigomwa kugira ngo undi nawe amererwe neza nk'uko n'abashyamiranye bakafitanye utubazo hagomba kuboneka byibuze umwe wigomwa kantu ukigomwa ingeso imwe ukiyoroshya kugira ngo
inzira y'Imana iboneke kugira ngo amakimberane acike burundu hari ugomba kwiyoroshya gukura mu rwawe ruhare n'urwanjye mu kubana nabi mu kugira amafuti mu kugira ubugome uruhare rwa rubi ukarukuramo igipimo cya kandi cy'urukundo nicyo bitabagara yose kuko nta wamenya ni ukwiga kubanira bose neza utavangura kwirinda kugira umwanzi mu buzima bwawe hari umugani w'ururimi rw'amashi ugira uti omunume ajirwa n'abandi omunume ajirwa n'abandi jeta kuvuga ngo umugabo agirwa n'abandi omunume umugabo agirwa n'abandi rero nta nyakamwe bya bindi byuko nyine n'umutwe umwe bifasha gusa n'ibifasha gutekereza ni ngombwa kugira ngo ubane n'abandi nawe ugire ibyo wikomwa kwiga kubana n'abandi ese mu gihe waranze aka kantu nje gusorezaho ko kugira abanzi ari ukugira umwanda iyo ufite abanzi buryo ufite umwanda reba ntose ajye uhugoye mutima wawe abantu bose wajye wicara mutima wawe abo bose wagize abandi mutima uzi ko hari umwanda mubyeyi niko wahindutse piberi wahindutse ikimoteri wahindutse ingarani abantu wagiye wicara mutima wawe umubare w'abanzi gwije na niwo umubare w'umwanda nange kuvuga umubare w'umwanda gwije umunyamwanda mubyeyi waruzi ko Imana itazakubaza abakwanga ahubwo izakubaza abo uwanga Imana ntizakubaza abatugiriye nabi cyangwa abatugiriye neza ahubwo izatubaza abo twebwe twagiriye neza cyangwa twagiriye nabi izatubaza abo twakunze izatubaza abo twanze rero wishaka kureba mugenzi wawe wowe irebe reka njyewe ntirebe nongere ndebe aho ngejeje kunda igipimo cy'urukundo kutagwiza abanzi ahubwo ukagwiza inshuti ku munsi ugirira nabi bangahe ku munsi ugirira neza bangahe dusoreze ku itegeko ryo kubana rigera riti ineza igutanga imbere nabi ikaguherekeza wifurije kugendana n'Imana kubana n'Imana ndetse no kubanira abandi neza buri munsi mwese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen padiri masumukola bisinasi wa diyosezi ya Cyangugu.